namenye ko ngoswe n'igicu Amen. n'ingabo nyinshi zikomeye ntabwo bamfite habe na gato Yesu mbereye maso. Hallelujah. Naratangaye nasanze kuri iyi karito bakoresha banywa cigarette Ego. yanditseho ishushanyijeho ibihaha hanyuma ikakubwira ko yica. Ayo data we. Niko bivuga, birakubwira ngo birica Imagine. ukabirengaho ugafungura biri kubwira ngo ikintu kirakwica, niko byanditseho. Yeah. Akabirengaho akabikoresha. Yeah. Ukasoma ikintu kikakubwira ngo ni ikiyobyabwenge ukakirenzaho ukakinywa. Icyo nemera cyo nemera ko hari izindi mbaraga ziba zibasunika Ziri inyuma ya. ziba ziri inyuma yabyo. Iyo umuntu afite imyumvire runaka cyangwa ikintu kimupusa gukora ikintu kibi, haba hakenewe ikindi kintu gifite izindi mbaraga kiza kigasenya cya kintu cyangwa kikamugobotora muri za ngo yarimo. Kandi twebwe nk'abakristo icyo nicyo dufite. Bibiliya iravuga ngo uri muri twe ararusha imbaraga uri mu bisi. Nta wundi muntu ufite solution yo kugobotora bari abantu mu ngoyi, ni twebwe abakristo. Yeah. Can you imagine njyewe nawe uyu munsi dufashe gahunda, dore wowe waranabitangiye, dufashe gahunda tukavuga ngo muri iyi quartier dutuyemo nta mwana tukiriho, nta mwana uzapfa yishwe n'ibiyobyabwenge. Wenda wazaba yaratunaniye abiceho ariko twaramubwiye, ariko nta mwana hano tutazageraho ngo tumubwire uburyo ari bibi, tumwigishe, tuganire nawe ijambo ry'Imana, tumusengera. Buri wese twihaye iyo initiative tukabikora, tugashira hamwe, tugahana amakuru, tukamenya umuntu ari, tukamugenda mu buryo bushoboka. Yego. Ndabizi kino kintu cyagabanuka kuri purusa nageranye, wenda niba byari kuri 90 byagabanuka bigasigara wenda kuri 0 n'igice kimwe. Ni ukuvuga ngo umukristo nawe aracicetse atakagombye neza cyane. Ni Shepherd to Shepherd igarutse, twongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana abane namwe, tubifurije kugubwa neza aho muri hose mu bihugu bitandukanye. Ejo bundi nabashije kureba, mbona abantu badukurikira, ndatangara. Abantu bari hirya no hino ku isi, mu bihugu bimwe bya bindi utabutekereza, ariko no kuri mwese ndabasuhuje, Uwiteka bishimire. Nibo baduha imbaraga zo gukomeza. Yego. Karibu cyane Juliane. Murakoze cyane. Twishimiye. Asante. Urivuga. Banyita Nice Ndatabaye. Ndi umukozi w'Imana. Yego. Korera Imana hano muri Edmonton dutuye, ndetse no ku isi yose aho Imana itanze opportunity tujyayo. Ni wa muntu wavuze ngo ntumye mwami nanjye nagenda. Amen. Hanyuma rero ndubatse mfite umufasha umwe mwiza cyane n'abana 3. Amen. Yes. Amen. Karibu cyane, ni umukozi w'Imana nk'uko bivuze, n'umuramyi ukomeye. He's a minister. Ni ukuri turakubaha. Uyu mujyi uzamo akantu k'agashyuhe kubera wowe. Uba wakoranyije abantu, usimbuka, uri umusirikare, njyambwo n'ukuntu tugendesha gisirikare mu makonseri. Ni umunyembaraga, ibintu byose abikora mu mbaraga, ariko n'imbaraga z'umwuka barazimurimo, kuko tubona impact nini cyane mu byo ukora. Ni ukuri hari igihe umujyi ugira umuntu ntibamumenye, ariko twe turakuzi. Tukuzi mu makonseri, tukuzi mu bitaramo, tukuzi mu bapfushije, tukuzi hirya no hino uri gufasha, kandi ufite umuryango. Uri muri ya Canada tuba tuvuga ngo abantu bari busy, ariko byose sinzi ukuntu byishyiramo ukabishobora, kandi useka, uri umuntu mwiza, nta muntu wanduranya, ufite reputation nziza. Ukuri Imana ibihererwe icyubahiro. Turakwishimiye muri Shepherd to Shepherd. Murakoze cyane. Uri abantu baba bitegereza, mwebwe mwaragowe. Hano abasitari tuba tubitegereza mutabizi. Tubareba, tubakontorora muri buri kantu kose. Ariko n'ukuri nta mugayo kuriho. Turagushimiye. Imana idufasha rwose ntitugibweho n'umugayo. Bose ntusubire inyuma, ubikomeze ubihe. Tumaze iminsi dutumira abantu hano muri Shepherd to Shepherd, tuvuga ku ngo zitagenda. Yego. Tuvuga ku batineja bagera mu myaka runaka, cyangwa reka tuvuga abana muri rusange bagera mu myaka runaka bakiyahura, abandi bakicisha ibiyobyabwenge, abandi ukabona bari deprime, ukabona
hari ikintu cyo gutakaza urubyiruko turimo turabona muri ibi bihugu turimo, wenda no mu Rwanda byaraje simbizi, ariko hano cyane turabibona bicisha ibiyobyabwenge, ababura, ibintu bitandukanye turabibona. Ariko ukumva hari n'ukundi kuntu twibagirwa ko hari abazima. Nawe urimo, nawe uri umujene, nubwo uvuze ngo ufite abana ariko n'utwana duto, umujene ni uracyari mu myaka twakwita iy'urubyiruko. Ese wowe ni irihe banga wibitseho? Wowe kubera icyo uri nice nyine mu izina, ariko kubera icyo uri muzima, kubera icyo uhagaze, kuki tutakubonye ibyo biyobyabwenge, kuki uri mu muziki w'Imana, kuki ubira ibyuya byo kuvuga Imana, kuki iryo shyaka wowe warikuye kuri muri iki gihugu nawe uri umujene nk'abandi? Wabigenze gute? Wow, icyo kibazo kirakomeye, ariko ndagisubiza mu magambo abiri. Ikintu cya mbere mvuga ni ubuntu bw'Imana. Yego cyane. Kuko Bibiliya iravuga ngo uhagaze ngo yirinde atagwa. Icyo ni icya mbere, ni ukuvuga ngo hari ijambo nkunda riri muri Ezekiyeli rivuga ngo iyaba umurinzi atari wowe waberaga amaso inkike, ngo abantu baba barindiye ubusa. Ni ukuvuga ngo umurinzi niwe uturinze. Icyo ni icya mbere. Naje gusanga ubundi agakiza kacu ntabwo gafashwe natwe, gafashwe n'Imana. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, ngewe rero nk'umuntu nkora, urwo ni uruhare rw'Imana nari mvuze kuri njye. Icyo nkora ngewe rero, buriya nkunda kumva ijambo ry'Imana. Muri busiest schedule ngira kimwe n'abandi bose, ntibushobora kwira ntumvishe byibura nk'abavugabutumwa babiri. Ntibushobora kwira ni gake, ushobora kwira ndasomye ibyanditswe nka paji ya Bibiliya yose. Ibyo rero nibyo bimfasha. Buriya igiti buriya iyo kiri kubona ibigitunga, navuga ko amazi, ubutaka bwiza, ntabwo ugira ibibazo by'imbuto. Imbuto ziza mu buryo buri naturel. So twebwe akazi kacu ni ukuvoma ku gitare ariwe Kristo. Guhagarara no gushikama muri Kristo birikora. Yego. Nahise, ariko hari abana bari mu rusengero. Wakijijwe ryari? Ngewe mu by'ukuri nakijijwe navuga muri 2000. Muri 2000, ukiri mutoya. Icyo gihe hashize imyaka myinshi cyane. Hashize imyaka 24. Hari abana tubona mu rusengero babivukiyemo, niyo mpamvu mwaje ngo bakijijwe ryari. Babivukiyemo, bafite ababyeyi b'abakozi b'Imana, ariko bari gufatwa n'iyo depression twavugaga. Barimo bicisha ibiyobyabwenge, barimo yicara mu rusengero, yewe bamwe baba banarira, bamwe baba barimo ubona bashikamye babirimo neza. Ariko wajya kumva ikintu kiramukubise gutya, ese aba yibwe na Satani cyangwa n'ubundi ntaba yarakiriye ayo mazi wavugaga, ntaba yaratarayageraho, simbizi, ntabwo turi kubisobanukirwa, kuko biri nta diferanse ikirimo. Uri hanze n'urimo turi kubona bimwe, bikadutungura. kandi niyo mpamvu waje ngo wakijijwe ryari. Tugiye kuvuga ko ari agakiza, reka tubisobanure neza, kuko ntabwo byumvikana. Buriya hari akantu kamwe nkunda kubwira abantu. Buriya hari amagambo abiri yenda gusa, ariko atavuga kimwe. Hari ijambo dukoresha ngo umunsi w'umuntu wageze wo gupfa, hakaba n'igihe cy'umuntu. Buriya nta muntu n'umwe udashobora gupfa umunsi we wageze, ariko hari umuntu ushobora gupfa igihe kitaragera. Ayo magambo abiri abantu bayumve neza, ukibwa. Impamvu mbivugira ni iki? Umuntu urashobora kugira uruhare mu kwihutisha wa munsi wawe. Ni ukuvuga ngo iyo ukoresheje igihe cyawe nabi wahawe cyo kubaho, ukirekura mu bitafite umumaro, uba uriho uriyegereza wa munsi wawe wo gupfa. Rero ugapfa umunsi wawe wageze, ariko ugapfa igihe cyawe kitaragera. Imana rero ukuntu iteye, twese yaduhaye amahirwe angana ku isi, kandi nta muntu wavutse adafite impano yo kugira icyo yakora. Buri muntu wese afite impano. Icyo turutana ni ukubimenya no kubikoresha. Icyo nshaka kuvuga aha ni uko iyo umuntu agenda, Bibiliya ivuga ngo imibiri yacu ni insengero za Kristo. Iyo ugenda ugafata rwa rusengero rw'Imana ukarwangiza, ukarurundamo ibiyobyabwenge, ukarurundamo ibindi bintu bitari bikwiriye, nkubwiza ukuri, uba uriho uriyegereza wa munsi wawe.
kandi ikindi kiba gihari na wa muhamagaro w'icyo waremewe uri kuwica. Soza kuri kano kantu, buriya icyo Imana yaturemeye, impamvu yo kuremwa kwacu iraruta kuremwa kwacu. Aka kantu ningasobanura wenda abantu barakumva. Kuko mbere y'uko Imana irema umuntu, izibanza ikakuremera ibyo uzakora. Muri Yesaya haravuga ngo ni Imana ihagarara mu itangira ikareba mu iherezo. Imana rero ntabwo yakitinga. Ikora icyo bita pre-acting. Ni ukuvuga ngo ibanza igihera hanyuma ikabona kuza mu itangira. Buriya turaba Imana yaremye ituremeye imirimo myiza, iyi Imana yaduteguriye kuva kera isi itararema. Ari njyewe n'isi niko cyabayeho mbere n'isi, ariko imirimo yanjye yabayeho mbere y'isi. Niyo mpamvu rero mvuga ko Imana ibanza kurema icyo uzakora mbere y'uko urema, aho kugira ngo Imana intakaze, aho kugira ngo Imana itakaze icyo nzakora kuri iyi si, njye yantakaza. Ni impamvu nkiriho uyu munsi, nuko mfite icyo ngomba gukora muri bya bindi yandemeye 100%. None se ibintu bihutaza abantu mwe ntibibageraho? Nta bintu bigeze uhura nabyo wowe ngo biguhutaze? Turi mu isi twese. Abo bajene ndi kuvuga bajya mu biyobyabwenge, barwaye depression, bahuye n'ibintu bitandukanye, namwe muba mwarahuye nabyo, nizihe mbaraga uba warakoresheje kugira ngo ubikwepe? Mu by'ukuri navuga ko ntabwo ari byose, ariko navuga ko ibibazo byinshi duhura nabyo bitwikubitaho. Twese birangana kuko turi mu isi ngana, tugenda mu ngendo zimwe, twese turi mu isi, twambaye umubiri. Nta excuse ku buryo navuga ngo ibyo uhura nabyo ngo njye simbihura nabyo. Yego wenda hagenda haba kurutana kw'imyaka, ndabyumva, ariko dore ikintu kimwe gituma tuneshwa. Buriya ibintu byinshi ubona ko byaganjije urubyiruko bishingiye ku kintu kimwe. Iyo bya bibazo bije bigasanga utazi identite yawe, utisobanukiwe uriwe, uba ufite amahirwe yose yo kuneshwa. Ndaguha ingero zibiri. Bibiliya izivuga neza abantu babiri. Kavuga umuntu umwe wubatse inzu ku musenyi, undi yubaka inzu ku rutare. Bibiliya ikavuga uburyo bahuye n'ibigaragazo bimwe. Imvura iragwa, imivu iratemba, imiyaga irahuha, byose bigikubita kuri ya mazu. Ariko uwari wubatse ku rutare, kuko yari yubatse kuri fondasiyo ikomeye, kuri identite nyayo azi uwo ariwe, ariwe Kristo, ntacyo byamutwara. Impamvu dukomera twebwe tugakomera byose biguye nicyo twubatseho, ntabwo ari twebwe, ahubwo ni uburyo twubatse. Ariko namwe muba mwahuye nabyo. Tuba twahuye nabyo, ariko noneho byaza bigasanga turubatse turashikamye. Yamira bikaza igasanga turashikamye. Icyo nicyo cyonyine gituma dukomera. Umwana w'ikirara, buriya hari ukuntu abantu bavuga inkuru ye ariko ntibagere ku cyatumye agaruka. Bibiliya ivuga ngo amaze kurya bya biryo ingurube zasigaga, ngo amaze kubirya ngo yibutse ko kwase barya bagasigaza. Mbese yaravuze identite yanjye, where I belong, aho nkomoka ntabwo ari aha nkomoka kwa data. Urubyiruko rwinshi ntabwo rwabwiye inkomoko yarwo. N'abakristo benshi mu macaca turagenda tukabwirwa ibindi ariko ntitubwirwa inkomoko y'abo turibo. Kandi icyo nicyo gituma ushikama. Identite y'ukuri ariko nanone wayibwirwa n'ibyanditswe uzi wowe wibitsemo. 100%. Nicyo kiguha kwisobanukirwa. Reka mvuge wa mujene noneho udasoma ijambo ry'Imana. Vraiment ari mu rusengero, araririmba wenda, ababyeyi bakijijwe, aza guterana, arumva n'ijambo ry'Imana ko barapreachinga hari, ariko ntabwo arasobanukirwa uwo ari we. Reka mbivuge gutyo, kubera ko we ntafata umwanya ngo yigirire wenda ya relationship ye n'Imana, asobanukirwa uwo ari we. Uwo mujene we wamufasha iki? Mu by'ukuri ni ukumukundishira mu kungufu se, ni izihe strategy? Buriya hari ukuntu uhereye na kera muri Bibiliya, hari ukuntu cace byuzuzanaga na community. Nicyo gihe uzajya kureba ukumva ngo Mose yari nka leader w'aba Israel. Ugasanga Mose hari ukuntu akorabora n'abatambyi. Muri community hari uko azwi, no mu rusengero hari uko azwi. Ugasanga Aroni nuko.
icyo nshaka kubivugira aha niki aha niho uruhare rwa church na community bigaragarira mu gufasha aba bantu ni ugukoresha uburyo bwose bushoboka yaba ari amahugurwa ajyanye n'ibya community urwo rubyiruko rugafashwa yaba ari amahugurwa noneho ajyanye n'iby'umwuka bigafashwa ikibazo twagize twarebye one side usanga abantu bacu twibanda mu bintu bya church noneho ugasanga side y'ubuzima twarayirengagije kandi nyamara ibintu byose biragendana cyose twambaye umubiri dufite amarangamutima turi n'abanyamwuka ikindi kintu kigira gatatu usanga hari ukuntu itorero riri kugenda ritezuka ku nshingano inshingano zacu ni ugusanga bariya bari hanze ngo tubegere ariko ubu nyine usanga twibanda ku bo dufite cyo ni ikibazo tugomba gukoresha uburyo bwose bushoboka twegera aba bantu ese ko n'abari mu rusengero nyine aribo bari gupfa nicyo kibazo nabo barahari barimo barahura n'ibyo bintu umujene arimo aragira imyaka 17 mu mutwe harimo ngo sinjye urota ngize 18 ntibazongera kuntwara mu rusengero ibyo bintu urabizi yes iki gihugu turimo hari ukuntu gifavoriza cyane nabyita ko giha cyane abana uburenganzira batanakeneye yego warabona aho umuntu agutsindira ikintu kimwe udakeneye iki gihugu ku muntu ushaka kuba umugabo kiramufasha no ku muntu ushaka navuga ko kwidestroyinga kwiyirimbura baragufasha kwirimbura so iki gihugu kiraguha ibintu bimwe utanakeneye extra material udakeneye zo kukwica wowe ubwawe hari uburyo bigufashamo urugero ahangaha niba bakubwira ngo aho kujya kugura urumogi wihishe twe turagushiraho iduka babyemere turabikwegereza ko ni uburyo bwa mbere bwo kwica amadeni barayatanga iziri exactly barakubwira ati amadeni twebwe bakakwinginga ntabwo urabona amatelefone rwo hamagara abantu bagira twebwe wakwemera twagwa dufite promotion dufite nani turi gutanga dufite inguzanyo turi gutanga baragufasha kukwica cyane rwose so kimwe nuko bagufasha kwitera imbere mu gihe uri smart hari ibyo bigufashamo ariko ugomba gucuzinga which ni nka kwa kundi Adamu na Eva bazaniwe ibintu byose barabizanirwa babishirwa imbere hanyuma noneho barabwira ati muhitemo umwanzi aje atangira kubayobya babwira icyo batari cyo ngo harya barashidikanyije bahita bumva ikinzoka ibabwiye hano naho hari ukuntu harimo amahirwe ariko amahirwe tubona muri iki gihugu iyo bisanzwe ushikamye ko bati ndabikoresha muri nice way nk'ibyo by'inguzanyo twari dufite n'ibindi utera imbere ariko iyo bifata ari ibintu byo kukwica utazi uburyo bikoresha biguteza ibibazo ngaruka rero buri ikibazo cyo kujya mu rusengero ikibazo nibyo twumvira mu rusengero iyo turebye itorero uburyo ryari ryubakitse mu byakozwe n'intumwa nta mwanya bagiraga w'ibindi barinjiraga bakoraga ibintu bine bisome mu gice cya 2 umurongo wa 40 haravuga ngo bashishikariza iby'intumwa zigishaga nicyo kibanza the teachings of disciples bahita binjira muri Bibiliya ako kanya bakaganira ijambo nicyo cya mbere hanyuma ugakora icyo bita fellowship yaratakaye mu matorero fellowship ni ugusangira mukaganira ukamenyera umuntu ubuzima ukameneka ukambwira ibibazo aho niyo Bibiliya ivuga ngo inshuti ngo irashobora kurutira umuvandimwe ni mu gihe habaye iyo intimacy yo kuganira nkakubwira ibyo ndi kunyuramo my sister ukambwira ati brother ngufashe iki niki ni gute twagusengera ariko sinzakubohokaho gute nkubwira ibingoye mu gihe tutanahura mu gihe twinjira ari turanasohotse nta no kuramukanya donc nyuma ya kwa guterana nyuma y'amashimwe n'abyandi byose byabaye hakagombye kubaho n'ikintu cyo kwegera ariko urasanga hari n'abashumba bahagarara batinya no kubivuga akumva ntazi izina ry'umukristo we yego ari mushasha birumvikana ariko umuntu umaze imyaka mu itorero ibyo bintu kwere wabivuga kandi muri Canada ntabwo dufite amamega church manini yo muri community ku buryo ku buryo utamenya abantu amazina ikindi bakoraga nyuma y'ibyo ya breaking of bread bakoraga prayer ubu ikintu cyo gusengerana cyarashize mu bantu fata n'ibiganza mugasengerana
uyu mwene data ucitse intege musengere twemera ko amasengesho breaking a chains yaba umuntu yaba ari kunyuramo idazemara situation waba uri kunyuramo yaba ari ingeso runaka yakunaniye amasengesho asenya ibihome mugira umwanya wo gusengerana hari imbaraga z'ubumwe abantu baje hamwe basenga ariko ubu gusenga umuntu nkubwira icyifuzo nsengera ahubwo ukabonye opportunity yo kugenda umvuga yego umurazi ngo nahise ngo dore kunyuramo ngo urugo rwo rwamunaniye ngo dore ibyo ari kunyuramo ngo ubu byabaye uburyo opportunity yo kugambana izo ni intege nke dufite yes ubwo biri gupfira ku rwego nabyita ko biri gupfira ku rwego rw'itorero rwose uruhare rw'urugo n'urw'itorero birakenewe cyane rwose ikindi urubyiruko rwacu rwabaye left navuga behind kubera ko ukuntu babaye left behind nuko urebye hari ukuntu basigaye inyuma kuko amatorero iyandi nk'ay'abazungu yewe ni mu nsengera kenshi nsengera mu bazungu niyo mbarizwa tugira umupasiteri w'urubyiruko ushinzwe urubyiruko gusa barara every Friday night barara ku church muri bagira umwanya wo gukina amagame urubyiruko rwacu ntabwo warukipinga muri wa mwanya tumara mu materaniro niba ari amasaha 2 niba ari 3 ubabwira bibiliya ngo babyumve bararuha so bo bagira umwanya w'imikino bagira umwanya wo gusangira bagira umwanya wo gukora amagame bari gukora amagame aho ama-activité bakagira umwanya w'ijambo bakareba ama movie kugera mu gitondo abana bagataha bumvye kandi barabikunda ku buryo barambirwa no ko wa mwanya ubugeze ngo ni movie z'Imana zirimo ijambo ry'Imana zibakangura yes bafite uburyo bakipinga ni ukuvuga ngo baregeranye kandi bakagira n'umuyobozi icyo kintu narakibonye nahise mu matorero yacu y'abanyarwanda reka mbivuge gutyo cyangwa abarundi cy'abanyamurenge urubyiruko ruri behind nk'uko bivuze nta kintu turimo turabagenera nta kintu turimo turabategurira na rwa rurimi batazi ikinyarwanda gusa wenda n'umu-interprete rimwe na rimwe ntabwo abitayeho cyangwa aracibwa mu ijambo kenshi sinzi niba ujya ubibona bicaye hari inyuma bari ku matelefone ntabwo tuzaruha kubivuga kuko nkunda kubivuga ariko nzakomeza mbisubiramo kugeza igihe hari ikintu wenda gihindutse ibiriho biravugwa abajene bicara inyuma bagacatinga bakaderanja rimwe na rimwe na pasiteri akarinda kubacecekesha mu nsengero nyinshi ijambo ry'Imana ryatangira ukabona barasoza ibi bintu turabihindura gute nk'urubyiruko rwagombye kuba rugira umunsi warwo wo kwiga kuko ntago bakwiga muri biriya byose muri rusange ngo bikunde bakagira umunsi wabo wo kwiga ikindi kibazo gihari muri iri rusengero ni ishuri bimwe mu buryo abantu badefinisa church birimo na definition yo kurya bari nk'ishuri kandi rikaba ishuri rigoye kuko urebye muri aya mashuri yandi y'ubuzima bwacu busanzwe usanga bavuga ngo uyu ni uwa mbere wa secondaire uyu ni wa kabiri uyu ni wa gatatu gutyo kuzamuka ukimuka n'abanyeshuri bakabatandukanye bikurikira n'ubumenyi ababarizwa muri ubumenyi muri ishuri ariko mu rusengero niyo hantu umixinga abantu bose yaba ari abakuze mu mwuka yaba ari abagikizwa uwo munsi bose noneho umwarimu umwe agahaguruka ari we pasiteri cyangwa undi w'umwigisha akigisha abanyeshuri bose icyarimwe ukabaha amakeri yose bose bari hamwe na za level zabo zitandukanye ntago byakunda rero urebye mu byakozwe n'intumwa wasangaga ngo turasuhuza itorero risengera kwa Aquila turasengera itorero risengera hana baranyuranyaga bakagira ama fellowship yabo mu mazu bakagira n'urubyiruko rwakombye bafite umwanya waro noneho twahura Sunday tukazaga noneho tubona kujya muri rya shuri rimwe ariko buri wese yaragiye ishuri rye mu buryo butandukanye hari ahantu amaze gukuramo hari ahantu amaze kugera wow ikibazo cy'urubyiruko kiri vaste biraguma kugaruka mu rugo no mu itorero abantu bose tuganire n'ibyo bagushaho mu rugo hari ibigomba kuhaba ko tugomba kubatwara no mu itorero twe twibanze cyane mu itorero rero twigarukire kuri wowe nk'umuhanzi natwe umuhanzi ntabwo twamurekura gutyo nawe urabyumva indirimbo zawe turazikunda kandi turazumva ni ukuri turazitegera kandi bivuge muri urwo rurimi kugira ngo imbere turazitegera indirimbo ivuga ngo namenye ko ngoswe n'igice n'ingabo nyinshi zikomeye byari byakugendekeye bite kugira ngo iriya ndirimbo isohoke muri wowe wari wabisobanukiwe gute mu by'ukuri rero wenda nk'abaririmbyi barabyumva cyangwa se abantu bandika indirimbo hari indirimbo zimwe
ushobora kuvuga ngo ati reka ni concentre nkora indirimbo Yego. ukagenda nyine ukayandika hakaba n'izindi ndirimbo ziza mu buryo buri naturel ikava ku Mana ukayumviraje kandi akenshi izo ndirimbo ntago bikunze kubaho ariko mwene izo nizo zigira impact ku bantu cyane. so mbere y'amaso rero mu ndirimbo zaje mu buryo buri naturel Wow. rwose yaramanutse twari tumaze igihe muri famiye dufite umuntu urwaye turashima Imana ko yamukijije. Imana ishimwe. Ni sister wanjye rero atuye muri Kenya ni umumama hanyuma rero aza kurwara. Buriya ikibazo si uko umuntu arwara ahubwo ikibazo ni uko icyo urwaye kitagaragara. Yego. Abantu barabimbwira nkoresha uburyo bwose bushoboka bw'ubuvuzi ibitaro ahantu hatandukanye bidutwara n'ubushobozi bwinshi ariko ukabona bitari gukunda. Nyuma yabwo n'iyandi muvuga ati noneho tubirekere Imana nta kundi byagenda ariko turi muri ibyo bihe. Nicyo gihe rero nari ngiye mu kazi ndaha rwose muri Yellowhead ubundi ngiye nkorera muri West ndi kugenda rwose mu muhanda nta na gahunda zindi mfite kuko iyo ndi mu modoka kenshi ndanabishima cyane nkunda kwitwara kuko akenshi mba ni jyenyine ntago ntwara abandi bantu akenshi ngereka turi kumwe na famille muri weekend ariko weekdays ninjye uri mu modoka njyenyine njya mu kazi ngaruka n'ubwo buzima mbayemo. Rero aba ari umwanya mwiza kuri njye wo gusenga cyane rwose. Rero nicyo gihe nagiye ndi gusenga ko ndi gusenga rero ndi kumva indirimbo ndi kugira none numva indirimbo iraje yewe nafashe telefone nda recording iyi ndirimbo yose iramanuka rwose nta n'ibindi byabayeho uretse kuza muri studio duhura n'umuvandimwe Gentil turayitegura ni nawe wakoze album yanjye ya mbere aza hano Edmonton turayaranja kuriya turayiririmba ariko byose rwose nawe yarayumvise ati iyi ndirimbo rwose akora kanyuza ntabwo watuzanira twayiririmba rwose twayiririmba yego. Okay. Namenye ko ngoswe n'igicu n'ingabo nyinshi zikomeye ntabwo bamfite habe na gato Yesu mbereye maso. nziza cyane. Asante. Ndakomeye ndashikamye ibyiringiro byanjye muri Yesu. Donc wumvaga wongewemo imbaraga ko agomba gukira ku ngufu? Njye numvaga ko byanga byakunda Imana izamukiza. Kuko njyewe ndi mu bantu bizera no mu buzima bwanjye ku bantu banzi ndi umuntu ukunda kubona ibintu mu buryo buri positive instead of negative. N'ikindi kintu njyewe uburyo mbayeho nirinda kwatura nabi kuko nzi ko ururimi rugira imbaraga. So yes aho kwatura urupfu njye natura ubugingo. So numvaga byanga byakunda hari umugambi Imana ikimufiteho agomba gukira. Warayisohoye arayumva baranayikunda byamuhaye imbaraga. Ubu ni umumama muzima arahafite abana by the way ni n'umupfakazi ntabwo agira umugabo ariko abana barabarera neza bitayeho yarakize. Ni indirimbo yagiye iduhembura natwe nanjye iriya ndirimbo yaramfashaga cyane n'ubu iracyamfasha. Ni indirimbo niyo izamuye muri concert ubona abantu bose bahise bibuka yuko hari igicu kibatwikiriye hari imbaraga zibarimo hari umwanya wo gutegura biriya bintu ubona gute? Tujya tukubona no mu makonseri mu Rwanda ndakubona wagiye kenshi cyane bari Gahongayire uririmbana n'abantu batandukanye uriya mwanya ukura he? Ndabizi ufite umuryango hano damu n'abana. Mu by'ukuri n'ubu hari igitaramo mfite tariki 18 hano nzaba mfite igitaramo muri Indiana muri Amerika. Yes tuzaba turi kumwe n'umukozi w'Imana Aime kuva mu Rwanda na Adrien Misigaro kuva Seattle. Nicyo gitaramo ubu turi z'ukwa munani ejo bundi rwose ni vuba abantu batangire bakwiga hakiri kare. Exactly. So icyo mvugira rero iki kibazo ndagisubiza mu ijambo rimwe. Ubundi icyambere ni Mwuka Wera udufasha. Buriya Imana ni imwe mu buryo bwo kurema yitwa Jehova. Yawe Imana imwe ni nako yabwiye Abisiraheli ati ndi Imana imwe Jehova. Noneho ya Mana ni nayo yambaye umubiri mu buryo bwa redemption bwo kuducungura kuko Imana ntipfa. Yavuga ati se njye ndi umwuka ntabwo mpfa. Gucungura aba bantu rero reka nambara umubiri nisanishe nabo kugira ngo nce bugufi. Abexwahili bose bavuga ngo akachukua hatua mara 5 asubira inyuma. Nicyo cyanditswe bavuga ngo
aba umugaragu w'imbata, yemera no kuganduka, yemera no gupfa urupfu rubi, ibyo byose ubibaza bigera kuri 5. Asubira inyuma kugira ngo yemere areshe natwe, araducungura. Uwo ni we Yesu Kristo, ni Imana guhinduka umuntu. Noneho ije gutura muri twe, iza noneho mu buryo bw'umwuka. Uwo ni we utuye muri twebwe, ni nawe dushoboza gukora ibi byose. Aho ni naho n'abene data bandi batizera Yesu baba confused, ngo musenga Imana zitatu nimwe yiyerekanye mu buryo butatu. Jewe nahise ndi papa w'abana, ku mugore wanjye ndi umutware, kuri papa turabana hariya mu rugo ndi umwana. Ntabwo banahise babaye benshi, abarumwe umwe ukina role zitandukanye. Noneho ikindi cya kabiri kimfasha, icyo ukunda ukibonera umwanya. It doesn't matter. Nuna abana n'umugore cyangwa kubana n'umugabo ukaba waramuburiye umwanya, wenda ntumukunda. Icyo ukunda ukibonera umwanya, wagize akanakubohora ukajya gukora n'umurimo we 100%. Aranabishigikira byose, na hariya hose ubona mba nagiye, byose birasaba n'amafaranga menshi, birasaba umwanya, birasaba ibintu byose utekereza. Arabikora rwose. N'ubu rwose aziko ndi hano, aziko na nyuma y'afite izindi gahunda zijyanye n'umurimo w'Imana, hanyuma nyuma y'afite umwanya wawe. Uko niko tubikora. Yes. Nihe nama wagira umujene uri kutwumva avuga ati abandi bana uri depressed kandi ari mu rusengero, arakora wenda se afite ubuzima, ariko ukabona arihebye muri iyi minsi, ntago ari kubona imbere ye, ntago afite icyerekezo. Nihe nama wamugira ko kwiyahura atari wo muti, kwiyobyabwenge atari wo muti? Gira ikintu gifasha uyu mujene. Njyewe nkunda n'iri jambo ko baryise ikiyobyabwenge. Urumva nyine kirayobya. Byonyine umusha hari definition wumva ni ikiyobya. Ikintu rero kigiye kuyobya wowe urakimwereke. Byonyine urebye na definition. Naratangaye, nasanze kuri iyi karito bakoresha banywa cigarette, yanditseho ishushanyijeho ibihaha, hanyuma ikakubwira ko yica. Niko bivuga, birakubwira ngo birica, ukabirengaho ugafungura, biri kubwira ngo ikintu kirakwica. Niko byanditseho, akabirengaho akabikoresha. Ukasoma ikintu kikubwira ngo ni ikiyobyabwenge, ukakirenzaho ukakinywa. Icyo nemera cyo, nemera ko hari izindi mbaraga ziba zibasunika, ziba ziri inyuma yabyo. Ni ukuvuga ngo ubundi urugero naguha, nubona n'umuntu ararimbutse hirya yawe ahangaha, cyo uvuga ngo bigiramo uruhare. Ubundi dore ukuntu bimeze, iyo umuntu ari gupfa azira ikintu runaka, ukaba wari ufite ubushobozi bwo gukora ubukangurambaga, ntubikore, jya uvuga ko ubifitemo uruhare. Nubwo utabigizemo uruhare, ubifitemo uruhare, kuko ntiwamwegeje. Dore uburyo biri bivuga. Bibiliya iravuga ngo umunyabyaha napfa ngo azize ibyaha bye, ngo Imana izamubaza bya byaha, imubaze n'amaraso ye. Ngo ariko umunyabyaha napfa agapfa azize ibyaha bitaramubwiye, ngo Imana izamubaza ibyaha bye, wowe kubaza amaraso ye. Icyo kintu ntabwo kiri muri Bibiliya for nothing. Tugomba ku breaking the silence. 100%. Turihugiyeho, turi mu mashifti, turi mu ngo, turi mu bintu hirya no hino, ariko turacecetse. Iyo urimo ugendagenda za Indiana ujya mu Rwanda, wateguye konseri hano, ubu urimo uravuga. Hari umujene uri kubwira ngo nyamara Yesu arahari. Iyo nica hano kuri kamera ndimo ntumira abantu batandukanye kugira ngo tuvuge, hari umujene birimo birakora ahantu. Uyu ni umurimo ukomeye. Donc umukristo ahava akagera. Ubundi Yesu yaraje akora umurimo umwe, ari wo kuducungura. Amare ntiyawamamaza. Uzi impamvu atawamamaje? Yasanze ko njye nawe tuwamamaza. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ukimara gukizwa, nta mushomeri w'umukristo ubaho. Twese turahamagarirwa kuvuga, tukavuga uyu Kristo, abantu bakava mu ngoyi. Niwe wenyine ubohora. Haguruka rero mu buryo bwose bushoboka. Imana ntizakubaza ikitaguhaye, izakubaza icyo yaguhaye. Uwo muturanyi wari ufite kugeraho, uwo mwana mwigana, uwo muntu musengana, uwo nguwo ntabasha kumenya, uwo ni Imana izakubaza. Ntabwo Imana izakubaza utari ufite access kuri we. Tuvuge no matter what, tuvuge, kuko Satani ntabwo acecetse. Natwe rero ntitugomba guceceka. Iki ni igihe cyo guhagarara, tukagobotora abantu bacu Satani ari hariya. Mureke mbabwira kandi kantu kamwe kababaje. Wumva byazaba bikunejeje kwisanga muri ya juru
hari mwene se umwe ari kuzarijyanamo kandi ubigizemo uruhare, wumva byakunezeza kimwe n'uko mwaryinjiranamo ukavuga ngo dore umuntu ngejejemo. Akandi kantu, buriya agakiza ni ubuntu kuri buri muntu wese, kandi agakiza twese twahawe karangana. Iyo wizeye, yaba wari umaze imyaka 10 na cya gisambo ku musaraba cyatuye rimwe gusa ukanya kiba kibonye ijuru, ariko my friend, hari ikintu kimwe turutanwaho, ikintu kijyanye n'imirimo. Paul arabivuga akavuga ngo abahinduriye benshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri, hari n'amakamba yabo bategereje, ari specifique ku bantu bavuze ubutumwa. Twe kubyihererana, twe guceceka. Yes, hari n'ingororano zabyo. Hari indirimbo nahereyeho ngikora ivuga ngo ndahamya yuko kuba ndiho none ni Yesu mbikesha wanyitangiye. Ubundi impamvu nkunda iyi ndirimbo ikubiyemo icyo twagizwe cyo. Ubundi Yesu, reka mpere kuri Yesu. Yesu yakoze neza, nta cyaha yigeze akora. Mu gihe yagahembwa ibyo yakoreze neza byiwe, aba ari njye ubihembwa. Njyewe nkora nabi, kandi nkora nabi ntarabigiramo uruhare. Nkora nabi kubera isoko kwa Adamu aho nkomoka, bahita mbibura guha ko ndi umunyabyaha. Kubera Adamu tudafite n'icyo duhuriye mu buryo bw'umubiri, ariko ndagifite buriya niyo twese dukomoka, niyo muntu wa mbere Imana yaremye. Bajya bavuga ngo isoko iyo yatobwe n'uruzi rwose ruratobwa. Twese bamukomokaho kubera Adamu icyaha yakoze, twese twavutse dufite ubwo bwandu. Noneho kubera ko gukora nabi kwanjye, Yesu arabihanirwa. Habaye ingurane. Niwe mbikesha rero. Adamu wa kabiri. Niwe mbikesha Adamu wa nyuma. Amen. None umugisha cyane. Amen. Turagushimiye n'ukuri. Ntawabafasha buri muntu ku giti cye, ariko ibi ngibi uvuze biba bizagenda bikagera hirya no hino, bikagera mu mahanga hirya no hino. Umujene uzabyumva, umupapa, umumama, uwo ari we wese ku rwego ariho, ariko wasitaragoringaga, ni ukuri amenye ko Yesu ari we wenyine ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwe. Nta nubwo Yesu ari umwe mu nzira nyinshi. Hari ukuntu numva abantu babivuga, niwe wenyine. Muri Yohana 14 ntabwo bavuga Yesu ko ari umwe mu nzira nyinshi. Niyo yonyine ufite ijambo kuri we. Nta yandi mahitamo ufite, niyo yonyine. Yes. Amen. Turabashimiye rero, mwakoze kudukurikira. Nice, Imana iguhe umugisha. Murakoze. Umwanya watuboneye. Murakoze. Muri Ask Joy yawe igoye. I know. Thank you so much. Murakoze cyane. Yego. Amen.